Numvishe bavuga ko ngo umunezero uba mu ndiba munsi y'icupa. Nureka ninywere icupa ryanjye. Narakugiye bitewe n'ibihe, umimiziki asuko niriwe ngire ngo neza binibwa n'igushito. Narakugiye bitewe n'ibihe, umimiziki. Wagira ngo karakurakaje byatanje. Ko nde wagira ngo ufite agahinda kameze nabi. Uyu se ni sheri wawe? Uyu ni sheri wawe ufite aha ngaha? Nsomya n'inywere wana, kandi umbwire n'ikibazo ufite. Aho wirakaje wagira ngo winereye, winyariye, wisuriye, umaze iminsi wiraza. Banza umbwire se, watumbye wagira ngo ni igikati cya 300. Ubu wasanga waniyinereye, ndabona uri kwikubaganya mu kabuno. Twicara hano se, kandi ubwo zana n'inywere, zana n'inywere. Yagiye yerekana iryo cupa ariko. Mbwira ariko, mbwira, zana n'inywere, zana n'inywere. Ariko wabyoye waretse ko ibibazo ari ibyanjye. Ngaho mbwira ibibazo ufite, mbwira ibibazo ufite ngutege amatwi. Wenda ku gahinda kawe kameze nka Nimbikubwira se birakumarira iki? Biramarira iki? Ndakoza mu kabuno. Uranyuze mu kabuno. Eh, wenda wakosoka ukajya mu bantu, nawe ukaba nk'umuntu nk'abantu. Njye nsanze warakaye nk'umuntu. Nawe yoze mu kawe. Yoze mu kawe. Yewe, nanditse se njyewe. Ariko nshaka agahinda k'abagabo kabaho. Ye, sinzi ikibazo mfite ubu ngubu. Ubu umugore wawe ni uyu nguyu. Nyine ngezaho ikibazo ufite, ngezaho ikibazo. Uyu niwe mudamu wanjye. Uwo niwe mudamu wawe se? Umudamu ejo bundi mwagiye mu gikwe arahaga. Sheri wawe ari he ubundi, ku buryo uvuga ngo sheri wawe ni icupa? Ejo bundi Ariko ikote ryanjye na karuvati ntabwo nabiteme ejo bundi nje kubadonera. Nese ko cyagiye nyine byari by'ejo bundi nyine, cyagiye twari tumeranye neza. Ni ukuvuga ngo burya irya nkuru isigaye ibaho irakomeje kugerana n'ubu ngubu, muhitanye n'undi mugabo. Umugore amaze gukura mu matwi, babahaye intebe. Mu matwi. Babahaye intebe bayihagarara. Ariko reka maze bubwire gusa bundi bakwita, ariko ntazakumenya. Jewe rero banyita 900 kuri YouTube channel. Ahubwo umuntu unyumva nankorere subscribe. Ese ko numvishe uzunera umunwa, bite byawe bundi wowe? Njyewe umunwa nje gutera nuko njyewe mbonye uri kunywa iki n'iki, akabiya ngo bayita akabiya. Uragira ngo ese? Nagira ngo unsomyeho wenda, ntabwo nari nzi ikibazo. Wiza ngahe? Oya, banza umenyeshe ikibazo ufite, banza umenyeshe ikibazo ufite tugendane. Nanjye rero nkuko mbikubwiye, nanjye banyita Dabokira. Yesa. Ikibazo mfite rero.